abagabo bazima bafite amagara mazima badafite indwara z'akarande kandi babyifuza bajya kuri ibyo bitaro bagahabwa urupapuro buzuza rwanditseho ko bagiye gutanga intanga zabo zikazakoreshwa mu gutera inda mu buryo butari ubw'imibonano mpuzabitsina umuntu ufite ikibazo cyo kutabyara cyangwa se undi ubyifuza, ariko ko atazigera amenyana n'uwo muntu watewe inda binyuze mu ntanga ze, kandi ko umwana uzazivukamo cyangwa se abana bazazivukamo batemerewe kuzabamenya cyangwa se kuzabagiraho ubundi burenganzira bwose nk'ubw'umubyeyi agira ku mwana we, ndetse ko n'abo bana cyangwa se uwo mwana nawe atazigera amenyana na se cyangwa ngo agire ibyo amusaba nk'umubyeyi w'amaraso. Agasinya ubundi agatanga intanga ze, agahabwa amafaranga agataha. Inshuro umuntu yemerewe kugurisha intanga ze mu cyumweru zigenda zirutana bitewe n'igihugu, gusa henshi umuntu yemerewe kuzitanga inshuro zitarenze 3 mu cyumweru. Uyu munsi ku isi hari amamiliyoni y'abantu bo mu bigero by'imyaka itandukanye basamwe mu ntanga z'abagabo batazwi. Ni abantu bafite abavandimwe bataziranye, batanazi umubare, batazi niba banabaho. Ibi byose byatangiye kera cyane mu 1884 muri Philadelphia muri leta ya Pennsylvania muri leta zunze ubumwe za Amerika. Muri uyu mujyi hari umugabo n'umugore bari bakize cyane ariko barabuze urubyaro. Uwo mugabo yahisemo kujya gushaka umwarimu wigishaga ubuganga muri kaminuza, aramupima asanga umugabo ni utabyara bitewe n'uburwayi bwitwa gonorrhea. Uyu mwarimu yasabye uwo mugabo kuzohereza n'umugore we kugira ngo nawe amupime. Umugore yagiyeyo, agezeyo uwo muganga aramusinziriza. Amaze kumusinziriza asaba umwe mu banyeshuri be bigaga ubuganga kujya mu cyumba cyari hirya aho akikinisha, agashyira intanga ze mu gakombe akazizana. Uwo muganga yaziteye uwo mugore, asama inda, abyara neza kandi umwana umeze neza. Nyuma y'imyaka mike uyu mwarimu wa kaminuza yemereye iki cyaha umugabo w'uwo mugore, anamusaba imbabazi, ariko uwo mugore we ntabwo yigeze abwirwa ukuri, ndetse n'umwana w'umuhungu wavutse muri iyo nda ntabwo yigeze abwirwa ukuri. Ni icyaha cyakozwe ariko cyatumye abantu bamenya ko umugore muzima ashobora guterwa inda hakoreshejwe intanga z'umugabo, agasama bitabaye ngombwa ko habaho imibonano mpuzabitsina. Gusa nanone byazanye muri ubu buvumbuzi ibanga, ibinyoma no guhisha ukuri ubu ngubu birimo kugira ingaruka kuri benshi. Abantu bavutse muri ubu buryo bitwa donor conceived. Umwe muri bo uzwi cyane ku isi kandi uharanira uburenganzira bwabo yitwa Barry Stevens. Ni umunyakanada w'umwanditsi w'ibitabo na filime mbarankuru. Izamenyekanye cyane yanditse ni yitwa Offspring n'iyitwa Biodad. Zose zivuga ku buryo yamaze imyaka myinshi ashakisha umugabo waba yaratanze intanga yavuyemo. Dore inkuru ye. Ababyeyi be b'Abongereza barashakanye ariko ntibabyara kandi bashaka umwana cyane. Ise wa Barry Stevens nako umugabo yamenye nka se niwe utarabyaraga. We n'umugore we bagiye kureba umuganga, hanyuma uwo muganga afata intanga z'umugabo batigeze bamenya azitera nyina wa Barry Stevens, havukamo Stevens na mushiki we. Iki gihe iki gikorwa cyarangwaga n'ibanga rikomeye cyane. Barry Stevens na mushiki we iri banga barimenewe na nyina nyuma y'uko se wabareze apfuye. Stevens yahise atangira gushakisha umwirondoro n'isura y'umugabo waba yaramubyaye atabizi, ariko yaje gusanga amakuru yose arebana n'iki gikorwa yarasenywe. Yifashishije ibizamini bigaragaza uturemangingo ndangasano aribyo byitwa DNA, maze ibisubizo byabyo arabibika. Nyuma y'igihe yaje guhura n'undi mugabo, baramenyana ndetse baba inshuti. Baza kuganira asanga bahuje ikibazo, ndetse asanga baragiye kwipimisha uturemangingo ndangasano ku bitaro bimwe. Bafashe icyemezo cyo kugereranya ibisubizo byabo, baza gusanga bava inda imwe. Bahise batangira gufatanya akazi kameze nk'akabagenzacyaha ko gushakisha se cyangwa se umugabo watanze intanga bavuyemo. Bakoresheje bya bimenyetso ndangasano n'ikoranabuhanga rigezweho, baza kubona umwirondoro w'umugabo wababyaye atabizi. Yari umunya-Australia wari umuhanga cyane mu birebana n'imikorere y'umubiri w'umuntu. Yari umuganga akaba n'umushakashatsi witwaga Berthold Wiesner. Arazwi cyane. Umugore wa Berthold nawe yari umuganga w'inzobere mu by'imyororokere.
ku bitaro yakoragaho mu Bwongereza niho umugabo we Berthold nawe yakoraga, hakaba umwe mu batangaga intanga zifashishwa mu gutera inda abagore babuze urubyaro cyangwa se abandi babyifuza. Barry Stevens n'umuvandimwe we bari bamaze kumenyana, bakomeje ubushakashatsi baza gusanga se Berthold Wiesner mu buzima bwe bwose ashobora kuba yaratanze intanga zavuyemo abana batari munsi ya 600. Batekereza ko abana 600 bashobora kuba ari bo bagize umuryango munini kurusha indi yose ku isi. Bifashishije bimwe mu bigo bifasha abantu kumenya inkomoko yabo, babashije kubonana n'abandi bavukana bagera kuri 45. Bose ubu ngubu bafite imyaka iri hejuru ya 70. Bajya bategura umunsi bagahura, bagasangira iminsi mikuru cyangwa se bagahura kugira ngo baganire byonyine. Umva uko bimera iyo umaze ibinyacumi by'imyaka ufite ababyeyi, hanyuma ukazamenya ko umwe muri abo babyeyi atari umubyeyi wawe w'amaraso. Philip ni umwe mu bavandimwe 45 babashije kumenyana ko ari abavandimwe baramaze kugera mu zabukuru. Byari kuba byiza iyo mbimenya hakiri kare. Ndatekereza ko ababyeyi banjye bakabaye barambwije ukuri. Nubwo byatinze, nishimiye cyane kumenya umubyeyi wanjye w'amaraso. Kugeza n'ubu ntabwo niyumvisha uko byari kumera iyo ntaza kubimenya. Imbogamizi ikomeye iri muri iki gikorwa cyo gutanga intanga ni uko zivamo abana bazabaho ubuzima bwose barahishwe ukuri n'ababyeyi babo. Abo babyeyi nabo bakazabaho bafite ukuri batavuga. Indi mbogamizi cyangwa ingaruka ni uko aba bagabo batanga izi ntanga nabo babaho ubuzima bwose bazi ko ariho hose ku isi hashobora kuba hari abana babo. Iri banga bikoranwa niyo ngaruka ikomeye iri muri iki gikorwa. Uyu munsi ku isi hari ibigo byinshi birimo n'ibikorera kuri internet nk'urubuga rwitwa ancestry.com cyangwa se urwitwa 23andMe n'izindi. Abangaba kimwe n'abandi bakora nkabo bafite ubuhanga n'ibikoresho byo ku rwego rwo hejuru byo gupima uturemangingo ndangasano tw'umuntu, bagahita bamenya imiterere y'ubuzima bwe bwose. Ikindi nuko mu bubiko bwabo bafite amamiliyoni y'uturemangingo ndangasano tw'abatuye isi benshi bigeze kubagana. Ibi ngibi birimo gutuma muri iyi minsi umuntu wese ushaka kureba ibyago afite byo kuzarwara imwe mu ndwara z'akarande, cyangwa se ushaka kureba niba ashobora kuzabyara umwana ufite icyo kibazo, cyangwa se ashaka kumenya inkomoko ye, ni ukuvuga kumenya abakurambere be bakure aba ari bo, icyo bimusaba ni ukwishyura amadolari make abarirwa mu magana, ubundi akagura agakoresho ko kwipima, akipima akoresheje amacandwe n'amaraso, ubundi akohereza ibizamini kuri imwe muri izi kompanyi cyangwa se imbuga za interinete. Ubundi mu gihe gito bakamwoherereza ibisubizo bimubwira imiterere y'umubiri we, niba umubiri we ufite ibyago byo kwibasirwa n'indwara z'akarande, ariko cyane cyane bakamubwira niba hari umuntu bafitanye isano atigeze amenya uri aho ariho hose, bitewe n'uko kuri iyi si hari abantu bahuje umukurambere ariko bakaba bataziranye, rimwe na rimwe bakaba atari n'abenegihugu kimwe. Hamwe n'iri koranabuhanga, uyu munsi ingingo yo kugira ibanga ku bantu batanga intanga zifashishwa mu kubyara abana ku miryango yabuze urubyaro cyangwa se yifuza kubyara hatabayeho imibonano mpuzabitsina, irimo iragenda itakaza agaciro. Impamvu abantu benshi barimo kwitabira kwipimisha uturemangingo ndangasano ni uko batekereza ko inkomoko y'umuntu ari imugize, kandi noneho ku bantu bavutse muri ubu buryo, ibanga n'ibinyoma biri muri iki gikorwa bishobora kubatera ibibazo bikomeye cyane. Mu bihugu by'Uburayi na Amerika, abantu bagana amavuriro n'ububiko bw'intanga bashaka ko baterwa inda hakoreshejwe intanga zatanzwe n'abantu batazwi. Rimwe na rimwe hari igihe bahabwa intanga zitari izatanzwe n'umuntu bifuza. Umva inkuru ishimangira ibi ngibi. Mu mwaka wa 2013, Dr Bernard Norman Barwin yiyambuye umudari w'ishimwe yari yarahawe na leta ya Canada. Umudari yari yarahawe kubwo kuba umuganga w'indashyikirwa mu bitaro yayoboraga biri Ottawa. Yiyambuye uyu mudari nyuma yo kwemera amakosa yakoze arebana n'umwuga. Hari ababyeyi benshi bari bafite ikibazo cyo kutabyara cyangwa se bashaka gusama bitanyuze mu mibonano mpuzabitsina, bagiye bamugana kugira ngo abafashe akoresheje intanga zatanzwe n'abantu cyangwa se intanga zabaga ziri mu bubiko bw'aho ngaho kugira ngo bashobore gusama. Ubundi ugiye gusaba iyi serivisi bamwereka intanga bari bukoreshe bamutera inda, bakamubwira n'ibiranga umuntu wazitanze, niba ari umugabo muremure ufite imisatsi miremire,
ufite amaso afite ibara runaka, udafite indwara n'imwe y'akarande n'ibindi. Rimwe na rimwe banamwumvisha ijwi ry'uwo muntu watanze izo ntanga. Dr Barwin we aya makuru yarayahimbaga agaha abo babyeyi intanga ze aho kubahiza abandi bantu bazitanze cyangwa se ngo nabahiza abo bashakanye, kubera ko hari abagira ikibazo cyo kudasama binyuze mu mibonano mpuzabitsina ariko akaba yasama bamuteyemo intanga z'uwo bashakanye. We yakoraga uburiganya ababyeyi akabatera intanga ze aho kubatera iz'abandi. Umwe mu bagizweho ingaruka n'ubu buriganya bwa Dr Barwin yitwa Rebecca Dixon. Iri zina rye iyo ryanditse mu mashakiro yo kuri internet uraribona cyane kubera ko ryaravuzwe cyane muri iyi myaka ya vuba. Ababyeyi ba Madame Dixon ufite imyaka 32 ubu ngubu bagize ikibazo cyo kutabyara. Bajya gushaka ubufasha bwa Dr Barwin. Abasezeranya ko agiye gutera inda nyina wa Rebecca Dixon akoresheje intanga za se wa Rebecca Dixon, nakoze umugabo wari warashakanye na nyina. Ariko ntabwo ariko yabigenje, ahubwo yakoresheje ize ari nazo zavutsemo Madame Rebecca Dixon. Ababyeyi be bamaze imyaka yose bazi ko umukobwa wabo ari uwabo w'amaraso kubera ko Dr Barwin yababwiye ko yakoresheje intanga z'umubyeyi wa Dixon. Ikibazo nuko wadasa n'ababyeyi be. Mu buzima bwanjye bwose narabibonaga ko ntasa n'ababyeyi banjye, gusa n'abandi bantu nabo barabibonaga ko ntasa n'ababyeyi banjye. Nyuma inkuru zatangiye gucicikana zivuga ko Dr Barwin yakoreshaga intanga ze ku bamuganaga aho gukoresha izabo cyangwa se iz'abazitanze zibitse mu bubiko. Rebecca Dixon yumvise undi muntu bahuje ikibazo cyo gushidikanya ku babyeyi be. Yari umugore witwa Kath Palmer. Uyu nawe ababyeyi be bamubyaye babifashijwemo n'uyu muganga Dr Barwin. Dixon yaramusanze bipimisha ibipimo by'uturemangingo ndangasano baza gusanga ari abavandimwe bose barabyawe na Dr Bernard Norman Barwin. Byahise bituma bashakisha n'abandi bashobora kuba bahuje se, maze babasha kubona 19. Yakoresheje intanga ze azitera mu babyeyi baba bana, nta n'umwe wabimwemereye. Niwe data, tunahuje amaraso, ariko ntabwo njya mutekereza. Kuri njye aracyari umuganga wagombaga gufasha ababyeyi banjye kumbyara, usibye ko ubu noneho nanabonye ko yabikoze mu buryo bubi bw'indengakamere. Bamwe mu bantu baba baravutse muri ubu buryo bwo gukoresha intanga z'abantu batazwi, hari ubwo bamenya ko babyawe n'umuntu umwe baramaze no kumenyana, ku buryo ibyago by'uko hari n'abashobora kuba barashakanye mbere biba bishoboka cyane. Barwin ntabwo ari we wenyine kubera ko abadoktori benshi bagiye bagaragazwa n'ibipimo by'uturemangingo ndangasano ko bagiye bakoresha intanga zabo bwite mu gufasha ababyeyi babuze urubyaro cyangwa se abandi baje babagana bashaka guterwa inda hatabayeho imibonano mpuzabitsina. Ku isi hari ibigo bikomeye bikora akazi ko kugurisha intanga hirya no hino ku isi nyine. Birashoboka cyane ko umuryango w'Abanya-Australia wari warabuze urubyaro cyangwa se umugore wifuje gusama inda bitanyuze mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se umuryango w'ababana bafite ibitsina bimwe bashobora kuba baratewe intangangabo z'umugabo wo muri Amerika y'Amajyepfo. Ku isi hari amamiliyoni y'abantu bavutse muri ubu buryo, ku buryo abaho ubuzima bwe bwose azi ko umugabo umurera ari we se w'amaraso, nyamara atari ko bimeze, ariko uwo mugabo wakaba azi ukuri. Kugeza uyu munsi ntabwo umubare w'abantu bafite iki kibazo ku isi yose uzwi. Abantu bagurisha intanga zabo muri ubu buryo babanza gupimwa kugira ngo harebwe niba nta burwayi bw'akarande cyangwa se ikindi kibazo kiri mu turemangingo ndangasano twabo bashobora kuzaraga uzava muri izo ntanga. Gusa buri gihe sperm banks cyangwa se abagurisha izi ntanga abazikeneye ntabwo bavugisha ukuri. Rimwe na rimwe bashobora gutanga intanga z'umuntu ufite uburwayi ntibabivuge. Uyu mugiye kumva yitwa Angie, ni umunyakanadakazi ufite undi mugore babana nk'abashakanye. Bifuzaga umwana maze bajya kugura intangangabo kuri bimwe mu bitaro muri Canada. Bahitamo iz'umuntu muzima udafite uburwayi na bumwe, niko babwiwe. Bazitera uyu Angie, ariko abyara umwana ufite uburwayi bw'akarande bigaragara ko yabukuye kuri se. Well, what we found out is that he had several debilitating mental health issues,
yavukanye uburwayi butandukanye bwo mu mutwe burimo kwitiranya ibintu, kwiyemera bikabije no kwikunda gukabije n'ibindi bibazo byinshi by'ubuzima. ni nko kujya kugura igicuruzwa bakakubwira ko ari umwimerere ukaza gusanga barakubeshye ahubwo kitujuje ubuziranenge. Ububiko bw'intanga cyangwa se ibitaro byakoresheje uyu muntu ngo atange intanga zikaza guhabwa aba bagore bwababeshye ko uyu muntu ari muzima, gusa nawe ashobora kuba yarabeshye ubu bubiko bw'intanga ko ari muzima. Kuba umuntu afite uburwayi bw'akarande ntabwo biba bivuze ko buri gihe ubwo burwayi azabuha uwo azabyara, ariko niba umuntu abyaye abana 50 akaba afite ibyago byo kwanduzamo 10%, ubwo bivuze ko abana 5 muri babandi 50 bazaragwa bwa burwayi bw'akarande. Hari abantu benshi bavutse muri ubu buryo bafite zimwe mu ndwara z'akarande nka autisme, indwara z'umutima cyangwa se za kanseri. Bamwe baranapfa kubera ko nta makuru baba bafite ku nkomoko y'izi ndwara, kubera ko baba batazi uwababyaye ngo bamubaze iby'ubwo burwayi. Iyi ni imwe mu ngingo zishingirwaho n'abasaba ko buri wese yagira uburenganzira bwo kumenya uwo akomokaho. 90% by'abantu bavutse mu ntanga zatanzwe n'abantu batazwi bifuza ko amategeko yakuraho ibanga ku watanze intanga. Ni imibare y'ubushakashatsi bwakozwe mu 2019 n'umuryango We Are Donor Conceived uharanira uburenganzira bw'abantu bose bavutse binyuze muri ubu buryo. Mu Bwongereza uyu muryango washyize igitutu kuri leta, maze mu 2005 leta ishyiraho itegeko riha uburenganzira umwana wese bwo kumenya umwirondoro w'uwatanze intanga yavuyemo. Gusa ubu burenganzira umwana busaba ari uko agize imyaka 18 y'amavuko. Ubundi umuntu utanga cyangwa ugurisha intanga ngabo ku bitaro cyangwa se ku bubiko bw'intanga, ku rupapuro yuzuza, ku rupapuro ahabwa yuzuzaho amazina ye, ayo mazina arahishwa ahubwo hagakoreshwa kode ahabwa, akaba yakwitwa nka S2 cyangwa se X12 bitewe n'uko ibitaro bihitamo kwandika izo kode. Umubyeyi utewe inda hakoreshejwe izo ntanga nawe abwirwa ko izo ntanga ari za S2 cyangwa X12. Mu Bwongereza umwana ugize imyaka 18 aba afite uburenganzira bwo kujya ku bitaro yavukiyeho akavuga ko ashaka umwirondoro wa S2, ariko bakabanza kubaza S2 niba nawe yemera guhura n'umwana wavuye mu ntanga yatanze mu myaka 19 ishize. Iyo abyemeye barabahuza. Muri Canada abaharanira uburenganzira bw'aba bantu basabye ko naho byakorwa gutya, ariko inteko ishinga amategeko irabyanga kubera ko abaganga babwiye inteko ishinga amategeko ko nibakuraho guhisha umwirondoro w'uwatanze intanga, abantu batanga intanga bashobora kuzagabanyuka cyangwa se bakanabura burundu. Kuva bigitangira abantu benshi batekereje ko kugira ngo umugabo yemere gutanga intanga zo gutera inda ababuze urubyaro cyangwa se abandi bifuza gusama bitanyuze mu mibonano mpuzabitsina, ari uko asezeranwa ko umwirondoro we uzagirwa ibanga ku buryo n'abazabyara batazamumenya. Imwe mu mpamvu y'iri banga ni no kwanga ko igihe kizagera umuntu watanze intanga akabona abantu benshi baza kumubwira ko ari we wababyaye, bakamusaba kubaha ibyo ababyeyi bagomba abana babo. Gusa hari ubwo nyuma y'imyaka myinshi uwatanze intanga ahindura ibitekerezo akumva arashaka kumenya abana yabyaye ariko atigeze amenya. Ibi nibyo byabaye kuri Tim Gullikson. Ni umunyakanada watangaga intanga mu myaka ya za 80, ariko muri iyi myaka ya vuba yumvise ashaka kumenyana n'abana be ahitamo kwigaragaza. Amatsiko nicyo kintu cya mbere cyatumye nigaragaza. Ikindi ni uko bamwe mu bana banjye bifuzaga kumbona. Natekereje rero ko nta mpamvu yo kutigaragaza ngo mpure nabo. Mu bana yabyaye ubu ngubu amaze guhura na 17 muri bo. Buri mpeshyi yubaka ihema ku nkombe z'ikiyaga agatumaho abana be bose bakamara n'ibyumweru. Aba bana be barimo bigeze guhura no kumenyana mbere y'uko bamenya ko bava inda imwe. Uyu munsi umubare munini w'abantu batanze intanga mu myaka yashize baragenda barushaho gushaka kumenyana n'abana babo. Mu mwaka wa 2005 ubwo Ubwongereza bwafataga icyemezo cyo gukuraho ibanga ku batanga intanga, umubare w'abashaka kuzitanga mu mavuriro atandukanye waratumbagiye. Ibindi bihugu birimo Australia nabyo byashyizeho itegeko rikuraho ibanga ku batanga intanga ndetse n'abana bavuye muri izo ntanga kuba bamenya abababyaye. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ho hari banki
cyangwa se ububiko bw'intanga butacyakira abantu batifuza kuzamenyekana. Ububiko bw'intanga bunini muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwitwa California Cryobank. Buri mu bubiko bubiri bunini ku isi. Ubu ngubwo buracyafite itegeko ryo kugira ibanga rya burundu ku bantu bose babuha intanga. Bumwe mu bubiko bw'intanga buhitamo gusenya cyangwa se gutwika amakuru yose y'abantu batanze intanga mu myaka runaka, ku buryo waza kuyasaba wese abwirwa ko ntayahari kubera ko yabuze. Kenshi bayarigisa ku bushake. Kurinda ibanga ku muntu watanze intanga bituma hashobora kubaho abana benshi babyawe n'umuntu umwe. Uyu munsi ku isi hari abagabo bafite abana barenga 1000. Hari n'abazi neza ko bafite abana barenga 1000. Amavuriro menshi iyo ashaka abagabo bo gutanga intanga kandi batazabaza byinshi ku bana bazava muri izo ntanga, bajya kubakura mu mashuri yigisha ubuganga. Abanyeshuri baba bakiri bato bakeneye amafaranga, kandi haba hari amahirwe menshi ko umunyeshuri azarangiza ishuri akajya kure kubaka y'ubuzima bwe, ku buryo atazagaruka inyuma kubaza ibirebana n'intanga yigeze gutanga mu myaka yashize. Ibi nibyo byabaye kuri Steven Shelton. Ni umunyamerika ukora ibirebana no kubaka umubiri binyuze mu guterura ibiremereye. Ni umwe mu bagabo bafite abana benshi ku isi. Nkiri umunyeshuri mu ishuri ry'ubuganga, ishuri ryanjye ryampisemo ngo mbe umwe mu bantu batanga intanga. Narabyemeye kandi byaramfashije mu bukungu kubera ko bishyuraga amadolari 20 uko utanze intanga, kandi nazitanze mu gihe cy'imyaka 17 kandi nazitangaga 2 mu cyumweru. Yirinda gutekereza umubare w'abana ashobora kuba yarabyaye, ariko niba yarateraga inda abantu 2 buri cyumweru akabikora mu gihe cy'imyaka 17, ntabwo wavuga ko bidashoboka kuba afite abana 1000 cyangwa hejuru yabo. Mu myaka ya vuba, umwe mu miryango ifite umwana wavuye mu ntanga za Shelton wafashe icyemezo cyo kwicaza umwana wabo, bamubwiza ukuri. Bamubwira ko yita se atari we se w'amaraso, ahubwo ko bamusamye binyuze mu ntanga zatanzwe n'umuntu utazwi. Bamuhaye amakuru y'ingenzi kuri nyirizo ntanga yavuyemo, maze umwana ajya kwishakishiriza se. Uwo mubyeyi wabwije umwana w'ukuri ni Robert Schaeffer. Umuhungu we ni Derek Schaeffer. Dore impamvu bahisemo kumubwiza ukuri. Derek yaratangiye kugira ibibazo by'ubuzima ntigeze ngira. Iyo niyo mpamvu twafashe icyemezo cyo kumubwiza ukuri kugira ngo yikorere ubushakashatsi arebe niba yabona umuntu waduhaye intanga wenda yamufasha kumenya iby'ubwo burwayi. Nyuma yo gushakisha yaje kubona se, ariko asanga yarabyaye abana barenga 1000. Hari benshi bifuza ko hashyirwaho amategeko agena umubare ntarengwa w'inshuro umuntu yemererwa gutanga intanga. Ni ukuvuga umubare ntarengwa w'abana umuntu ashobora kubyara binyuze mu gutanga intanga. Mu gutanga amaraso, utanze inshuro nyinshi arashimirwa. No mu byo gutanga intanga, uzitanze kenshi arashimirwa, ariko byo bitandukanye cyane no gutanga amaraso. Bifuza ko umuntu adakwiye kwemererwa gutanga intanga zavamo abana barenze bashobora kubyara mu buryo kamere, abaye abana n'umugore. Abana 10 nta kibazo, ariko iyo bigeze mu bana 100 bihinduka nk'uruganda rukora abana. Ibiciro biratandukanye. Hari aho batanga amadolari 500 cyangwa se 450 uko utanze intanga. Birashoboka ko muri iyi si hari abantu bakorera amadolari 1000 mu cyumweru muri iki gikorwa cyo gutanga intanga. Hakaba zitanga 2 mu cyumweru bamwishyura 500 uko azitanze. Gusama inda binyuze mu nzira yo guterwa inda hakoreshejwe intanga z'umuntu utazwi cyangwa se unazwi, kuri bamwe byumvikana nko kugura umwana kubera kujya ku bitaro ukabwira muganga ko ushaka umwana ushobora kuzaba muremure w'inzobe, ushobora kuzagira ingufu nyinshi kandi akaba nta ndwara z'akarande afite. Umuganga akareba muri dosiye z'abatanze intanga bose, akareba mushobora kuba yujuje ibyo wifuza, akagutera inda binyuze muri izo ntanga. Mu kwezi kwa mbere k'umwaka wa 2021, The New York Times yanditse ko mu bice bitandukanye bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aba bantu batanga intanga babuze bitewe n'uko abatangaga intanga mu buryo buhoraho babihagaritse kubera icyorezo cya COVID-19. Bamwe mu bafite ububiko bwazo banazoherezaga mu bihugu nk'Ubwongereza, Canada cyangwa Australia.
bake bakoraga aka kazi bahoraga mu mayira bagiye kuziha amavuriro atandukanye muri leta zitandukanye hirya no hino. Ububiko bwinshi bw'intanga bwavugaga ko mu gihe cyaguma mu rugo abantu benshi bifuje kubyara kandi badashaka guhura n'abagabo kubera ko ntabo bafite cyangwa se kubera ko adashaka ko hari umugabo uzavuga ko ari se w'umwana we, bityo bakagana ububiko bw'intanga ari benshi. Byahuriranye n'uko abatangaga izo ntanga bagabanutse. Aha niho havuye ubuke bwazo. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 2018 ubucuruzi bw'intanga bwinjije miliyari 4 z'amadolari. Buri gihe isi yagize abantu babuze urubyaro bakenera kubyara binyuze muri ubu buryo. Gusa uko ibihugu birushaho kwemera aba bana bafite ibitsina bimwe, ubucuruzi bw'intanga no gusama bitanyuze mu mibonano mpuzabitsina burarushaho gutumbagira. Uyu munsi 20% by'abakenera gusama hakoreshejwe intanga zaguzwe hatazwi nyirazo ni abantu babuze urubyaro. 60% by'abakenera iyi serivisi uyu munsi ni abashakanye bafite ibitsina bimwe. Indi 20% isigaye ni abagore batagira abagabo bashaka kwibyarira badahuye n'umugabo uwo ari we wese cyangwa se atifuza umugabo mu buzima bwe. Iyi ni imibare yanditswe na New York Times. Nshuti bakunze mwadukurikiye muri iki kiganiro, icya none naha tugisoreje.